twakinye turatsinzwe ikinyezi no guma ku murongo tukategura match ikurikiyo yo kwa gatatu championnat akomeye twifuza ko championnat yaba nziza tugahama yirwa amakipe agakina bishobye ko amakipe afite ubushobozi na gakene ubufasha bumwe na bumwe hakini kintu cya fairness ifo kureka amakipe akikinira gakina umupira nyawo sino azavuka ibibazo rimwe iby'imisifurire byo sinabisubiramo kuko twifuza ikintu cya kubareka kele meilleur gagne ni geste ekipe yakoze kugira ngo bamwereke MMC atishaye hariya ariko twe tumufite ku mutima tura fightinga kubwe so niyo mpamvu bakoze ikintu nka kiriya kugira ngo bamwereke ko bari kumwe mu mutima bari mu Rwanda kubwe kugira ngo kumeze bamunezeze nukuvuga ngo ngiyewe presence yange nayishyize muri capitaine ejo mwarabibonye yes babigaragaje ko bari bari yes that is it I thank them for that ibyo bya fazare nta nibyo nshaka kuvugaho byabayeho ubwa mbere kuri match twakinnye ngira ngo na gicumbi bibayeho kuri match twakinnye na Marine defwa excuse yihe who cares nokuvuga ngo mubifate gutyo ko bimeze no one cares we are living as orphans it can't work like that tugomba kuba professional bishobora kubaho dire ariko nako kandi ko gukomunika kabeho yes president twabonye equipe ya batsinze igitego cyangwa se bari bafite umupira imipira yanditseho ubutumwa basaga naho baguha bagaragaza ko bari kumwe na president Kenny sinubwo atari president ku kibuga nabashimiye kuko turi kumwe nokuvuga ngo ngiyewe presence yange nayishyize muri capitaine ejo mwarabibonye yes babigaragaje ko bari bari yes that is it I thank them for that ariko twabonye uha message umuhungu wawe mukuru wamuhaye message imbere oh yes uyu muhungu ni ADN yange niye ngira ngo ni zimwe yabonye se hatari aravuga ati reka muhagarari kandi imfura yange so it's okay kandi njyango ni na byiza kuba dufite abantu bakunda umupira ejo wende who knows azaba ari president wa gasoki cyangwa azaba ari umukinnyi w'equipe nationale kuko ni umwe ataka de point abamuza bajya bamubona muri shining numwe mu bakinnyi beza bahari so it's okay president ubushize equipe ya gasoki yatangiye neza n'ubundi fazare umukino ibyo bya fazare nta nibyo nshaka kuvugaho bagabyoroshye kuba batsinze igitego cy'ikindi yishure batanze kado tingiza ikipe mu mukino ko babonaga ko bari hasi guturusha ariko tobaye confiance bituma bakina twakinye turatsinzwe ikinyezi no guma ku murongo tukategura match ikurikiyo yo kwa gatatu championnat akomeye twifuza ko championnat yaba nziza tugahama yirwa amakipe agakina bishobye ko amakipe afite ubushobozi na gakene ubufasha bumwe na bumwe hakini ikintu cya fairness ifo kureka amakipe akikinira gakina umupira nyawo sino azavuka ibibazo rimwe koce komoje kuri icyo ngicyo cya fairness ariko nta nubwo dusanzwe tukubona uvugana n'abasifuzi mu kino rangiye ariko uyu munsi bibayeho bivuze ko utishimiye imisifurire hanyuma natubwire ku bakinnyi bawe bamwe na bamwe tutabonye bafite ibihe bibazo ngo si ibibazo bihambaye kuko harabo dufite ba finaliste bari gutegura exeta batabasha gukora entraînement ko tubishaka ariko nta kundi tugomba kubana nabo muri periode kugeza igihe bazasoza exeta iby'imisifurire byo sinabisubiramo kuko twifuza ikintu cya kubareka kele meilleur gagne match ziratangiye mu gihe kiri imbere bizaba bishyushye cyane ifo ko bahama yirwe ko makipe afite ubushobozi bwo kuba yakwitsindira ifo ko bareka bakinnyi bakakina apana ibintu byo guca abantu intege mu kibuga gukoresha amaheri atari meza ariko koca akenshi tubona Marine ku ma equipe akomeye ni Marine biri ku rwego rwo hejuru iganabona n'amanota akenshi cyane ku ma equipe akomeye ariko byagera kuri level navuga ko nava ko biyo byenda gusa nkaho ziri kuri level imwe tukabona Marine itandukanye na Marine tubona ku ma equipe akomeye biterwa n'iki no siko bimeze urana Marine ni equipe twatangiye ari equipe nshya equipe igenda ikura umunsi ku munsi gutsindwa n'ibisanzwe amakipe yose arakomeye ntabwo bavuga ngo yego hari amakipe twubaha afite izina ariko n'amakipe yose agiye yubaka ubona ko uyu mwaka amakipe agiye yubaka cyane nta kipe yoroshye kuko ikipe yose ibishaka amanota atatu nta match tunegirije yose twitegura kuko tugomba gutegura n'indi twatsinzwe match y'umusa ko ntabwo twatsinzwe shampiyona turacyafite izindi match ugiye gukora iki koca ku mukino ukurikira dufite match iwacu tugomba gutsinda kugira ngo tubashe gusatira amakipe ari imbere yacu murakoze namwe ya nabwo navuga ko biraye ahubwo bakoresha imbaraga nyinshi kugira ngo bashobore gutsinda ibitego bibiri so muri zo mbaraga rero niyo Marine yongeremo izindi mbaraga bituma bashobora kutwishyura ikindi gitego navuga ko ntabwo habaye burangare mu by'ukuri habayeho guhatana
Hanyuma niba ufite ikipe ya Gasogi muri no minsi nk'umutoza nyuma yuko abatoza bakuru badahari gutoza ino ekipe nk'umutoza yanatuvuye umusigire ntago ubona yuko bikugoye ese wogira ayo mahirwe ubuntu wakomeza kwitoza ndetse kabura umusaruro paka se zirage hamwe n'Imana nibaza ko nta kidashoboka ntago navuga ko ari ikintu kidasanzwe ndavuga ngo ni ekipe maze amigihe ni ekipe maze kumenyera kandi nangiye nabwo ndu umushitsi muri shiro cy'ambere maze imyaka itari munsi yirindwi cyangwa umunani nibaza rero ko agari ibintu byangora cyane kuba natoza ekipe ya Gasogi nyuma y'ibihe bitoroheye Gasogi mu minsi yashize kugera naho president wanyu afatirwa ibintu byo kubatana nahari kandi abatera morale rimwe na rimwe n'ubuhe butumwa yaguhaye mbere yo kwinjira muri uyu mukino mu byukuri ubutumwa yaduhaye nuko yadusabye ko malgré byabaye nuko twaciye ibintu bitoroshye ariko tukomeze tuba abagabo kandi ndibaza ko twagerageje ko dushoboye kugaragaza ko turi abagabo kumvishe muri vestiaire habayeho ikintu cyo gukoma amashyi cyane bisa nkaho wenda hari nk'ubutumwa bari bakiriye mvuye nko ku buyobozi bimeze gute niba atari ibanga navuga ko nuko baje kwa ka felicita abandi bakoma amashyi ko babaye felicitation urumva ko byari ibintu bishimishije gusa na match y'umunsi twabonye koca tubona umwambaro mu kibuga wanditseho ubutumwa ko bakinyi bahari ku bwa perezida ese ni ekipe mwabiteguye n'abayobozi kugira ngo bamwereke ko abahari wenda bahamubereye ni geste ekipe yakoze kugira ngo bamwereke ko MC atishaye hariya ariko twe tumufite ku mutima turafightinga kubwe so niyo mpamvu bakoze ikintu nka kiriya kugira ngo bamwereke ko bari kumwe mu mutima bari mu Rwanda kubwe kugira ngo akomeze bamunezeze uba muri staff technique umaze imigiye muri Gasogi United tubwire iyo Kenisa ari hariya muri stade bifasha icyo abakinnyi mwahombye iki adahari of course urumva duhombye ikintu kiremereye kuko ufite support y'umuntu ubu business boss agomba kumunezeza hari ni ikintu ari inkunga dutera ikomeye cyane yego presence irakonta cyane coach hari communication ufite nyine n'abatoza bakuru dore ko ubuyobozi bwo ko batahagaze bakiriye abatoza bakuru nubwo wenda batari mu kazi ariko hari icyo bari kugufasha muri iminsi badahari icyo naba ndetse kugisubizaho gatoya ibyo ngibyo ndibaza ko na president yabivuzeho muri make ya rero navugaga wenda kuba hari communication bakavuga bati Shaban komeza kora gutya nubwo hari icyo abatoza bakuru mu by'ukuri bakubwira yewe ndakora akazi president yampaye niko ndi gukora uyu munsi ndi hano muri Gasogi ndimo gukora akazi president Kensi yampaye gukora niko ndimo gukora muri uyu mwanya magazi hano murakoze cyane ariko coach umaze igihe muri Gasogi hari abatoza benshi bagiye bayivamo hari n'ibyagiye bivugwa ko hari ukuntu ubuyobozi bwaba bugira uruhare mu mitangirirwe ya ekipe rimwe na rimwe bikabazana imyumvikano itari myiza hagati yabo n'abatoza n'ubuyobozi icyo kintu hari icyo uzi n'icyo bakivuga naba nkubeshye ugiye kumbwira ngo kuko umutoza mukuru ategura ekipe yiwe akoresha imyitozo nta buyobozi buba buri muri entraînement ajya gupanga ekipe ari bukinishe nta muyobozi uza kuri entraînement cyangwa se kuri match akubwire ngo urakinisha kanaka rero na mu by'ukuri nta gihamya bifitiye cyane ko bitarambaho cyane ku munsi bizambaho zaba bafite igihamya gifatika ariko Shaban ubwo byumvikana ko n'ubundi niyo muri mu kazi babutoza bakuru buri wese aba yizizira nta ureba ku wundi ntawe n'ubundi nta communication mamufitanye niba oya iyo abantu bakorana communication ntabwo ishobora kubura iyo abantu bakorana barakomunika ariko haba ariyo limite arano zagomba kurenga imbibi hari imbibi ugomba kugarukiraho so ariko tuba tukorana ibari ekipe imwe ibari ufite spirit imwe na mu byukuri nta kibazo kiba kidasanzwe gihari ngatubwire ku kibazo cya bi captain wanyu ntabwo twamubonye kuri no match imvune ye cyase uburwayi bwe buhagaze bute egi amazi imisi arwaye hamwe na Aaron niyo mpamvu batabonetse kuri match uyu munsi ariko nibaza ko n'abahari bitwaye neza ndagiye ku match z'ubutaha azaba bakize bazagaruka muri group hamwe n'abandi murakoze cyane.